munoza dore nta munoza muri yo bwabaga no mushimishe dore ndaha maze ngate kanakaranga ngo nashirije maze narunga uti biragasha nakugaburira ngo ntarusenda imboga zitetse ngo nta munyu maze nawe ushyiramo ngo wice inkware namunoza mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu Makonda agira ngo uyu munsi tuganire ibintu bidasanzwe ariko kandi n'ibisanzwe muri politiki nyarwanda ndagira ngo mbabwire ko uyu munsi nafashe umwanzuro kugira ngo mbabwire icyo ntekereza ku mutegarugori umwari intwari nabwo nshobora kuvuga kwiyongere ku yindi mibare y'abadamu bagaragaje umuzigo ubaremereye cyane uburyo bafite intimba uburyo bafite umusonga w'imibereho y'abanyarwanda uwo akaba ari Nkusi w'Imana Nyesi ndagira ngo rero mwumve ko ndamushimiye nigeze kumwifatira mu gahanga murabizi gen mako ntabwo ngira ibintu byo kuvuga ngo inzika ngo bimeze ku ikintu iyo nyibonye uku nkivuga uku kandi byagenda uku nkakivuga uku ariko kandi ntabwo naba narabonye umwanya wo kumwifatira mu gahanga mbure n'umwanya wo gushima hari uburyo umuntu akora ikosa warangiza igihe cyo kwikosora ahubwo ugakomeza ukagendera muri wa murongo kubera ko abantu benshi cyane bagira isoni zo kugaragaza ibyo bemera n'ibyo batemera ariko yewe mbere y'ibindi byose rero yumve ko ahari mushimiye kandi yumve ko rwose bamwica bamugira gute yumve ko rwose umuzigo ateruriye abanyarwanda rwose ndumva ntabwo ari umuzigo woroshye ariko ikibazo giye kuri yewe ikibazo ntabwo ari ukwereka FPR gusa amakosa ye kuko FPR igomba kwegura igomba kuvaho ahubwo ikibazo ni ikihe dukomeza kubivuga mu magambo ariko abadamu yewe nababwiye ko hari abadamu nemera kandi abo murabazi uyu nawe abaye undi rwose wiyongeraho icyo mbona cyo nuko abanyarwanda cyane cyane abantu bari mu gihugu ndabashimira kubera ko ibibazo mwebwe murabibona kuruta uko abari hanze tubibona twebwe tubona ibibazo ntabwo ushobora kubona ikibazo hariya ngo ubone n'amadolari hariya uri kugenda mu modoka nziza uko ibibazo byose wagira aho uri hose ni ibibazo ariko ibibazo biratandukanye umuntu waraye mu gihuru afite ibibazo by'uko araye mu gihuru afite ibibazo by'uko arwariye mu gihuru afite ibibazo by'uko afite inzara mu gihuru ariko umuntu uri mu nzu afite ibyo bibazo by'uko ashobora kuba arwaye afite ibyo bibazo by'uko ashobora kuba ashonje ariko ari mu nzu bitandukanye rero n'umuntu uri muri iriya gereza yo mu Rwanda uko abona ibibazo bitandukanye n'undi muntu ufite ibindi bibazo hano nk'ahandi ntabwo mbabeshe hari nabo binanira kwikura ijambo ry'abagabo ngo arivuge yicaye iwe muri diva nta umukurikirana nta amafaranga kuri konti ajya ahayareba imodoka reka sinakubwira ziratonze umurongo ariko kugira ngo avuge ijambo ryo kurokora igihugu ngo aratinya Kigali ngo afite imitungo ngo afite bene nyina ngo afite bene se ngo afite ibyo ni urwitwazo rw'uko abantu nta kibazo bafite yewe nigeze kuvuga ko ntabwo umusaraba uragera hahandi abanyarwanda bavuga ati oya turabyanze ikintu isaba abanyarwanda rero bagomba kumenya ni kimwe nuko ntabwo abanyarwanda bazahura bitangaho ibitambo ngo abasigaye barebere gusa ngira ijambo mbatekereye uyu munsi ntabwo dushobora kubura idamange ngo tubure Victoire Ingabire ngo tubure Nkusi ngo ubundi abantu bakomeze baturame gusa hari ibintu njya mvuga abantu bamwe bakandwanya abandi bakabivugira mu matamatama ariko ikiza nuko ngo ubwire impfubyi ntavunika
ntabwo abantu bakagombye gukomeza kurebera kuko ntacyo turi kuramira FPR yangije igihugu FPR yisha abantu ibyaha byose bishoboka yarabikoze umuvare ngo batazamfatira ngo bihano ngo batazajya uwo nguwo nabanze nta uvugane ndya mu kanwa ni babanze barye ya madorari ni babanze bishimishe ariko ibyo kuvuga ngo hari umusonga ngo hari intimba ngo imiweho y'abanyarwanda ntihazagira umuntu mbeshya hari abantu bageze muri bihugu byo hanze ariho kurota n'ubu batarabyemera batari bazi ko bibaho icyo nemera cyo nuko hari abandi bahaje bari basanzwe bafite nayo makuru kabati gye nshobora kujyana umuryango wanjye hari ariko biratangaje kubona abantu bicara umuntu akajya mu kiganiro cyangwa se yakumva naho ibitu bivuga umuntu akaba ngo bariye nabasazi kubera ko yumva ko yicaye mu mahoro genda babwiza ukuri ko nta mahoro ari kuri isi ariko biba byiza cyane uri iwanyu ntabwo rero tuzakomeza kwinginga cyangwa dukomeze tubeshanye muri politike politike y'ubucuruzi politike yo kubakira izina mu mahanga politike idashobora kuguhesha agaciro iwanyu ntacyo yabimaze twaba turi guta umwanya w'ubusa nyuma rero yo gushimira abategarugori mwumve ko kandi nongeye gushimira abantu abashigenda bashima cyane kuko kugira ngo uzabone umushi cyangwa se abanyacyangugu barya iminwa cyangwa se ngo ubone ko yanze kuvuga ukuri ku murimo ntabwo ari kenshi nubwo dufite nyine bambariza nyine ngo wemeye ko yibera imbwa ngo yihigira ukwavu ariko ntabwo ari benshi mu by'ukuri niyo mico y'abashi ibyo mu byumve mwumve rero ko anyese rwose icyo nacyo ndakigushimira wumve ko rwose niba hari abandi muzabambwire ariko nemera ndashidikanya ko abashi muri rusange n'abantu badakunze kurya indimi ku bijyanye n'ubwisanzure ku bijyanye n'uburenganzira bwa muntu iki kintu umushi wese ahari yumve ko rwose iyo niyo ndangagaciro yacu iyo muyikomeze rwose ntabwo rero nshatse kuvuga ko abashi aribo bonyine bihari iryo jambo dufite izindi ntwari harimo ba idamange harimo ba ingabire vitware harimo n'abandi benshi cyane ntibagiwe abagabo b'intwari harimo rashidi harimo cyumasan diedone teo ku mubavu ni benshi cyane mu babare kuko rero amakosa njya nkura kandi abantu buzi hariya ni benshi ariko mwumve ko nshimira abantu bose bafashe iyi ntwaro ikomeye cyane twambuye FPR ni intwaro y'ijambo mbabwiza ukuri umuntu wakwambuye ijambo aba yakwise ijambo nizo mbaraga ziri kuri iyi si ntibazababeshye ijambo ukwatse ijambo rero abakwatse ubumuntu iyi ntwaro ni intwaro ikomeye cyane abantu bakoresha no muri bihugu bikomeye yavuze ngo iki meya yavuze ngo iki senator yavuze ngo iki abakongresmen bavuze ngo iki urumva ni ukuba ngo ijambo niyo tugiye kureba amakuru ni ijambo ko rya jambo niryo rijya mu bikorwa ndababwiza ukuri ko iyi ntwaro yarafashwe ntabwo FPR ishobora kuyikoresha aho yayikoreshaga hose yarafashwe n'abayirashisha barahindutse kera bajyagaho bakabeshya ibintu bakazana ibiki n'ibiki abantu bagacejeka barasisha intwaro abantu bose bakajya mu myobo ariko siko bikiri igikurikiraho inyuma y'iyi ntwaro yo ni iki nuko iyi ntwaro ntabwo irasa kuva mu gitondo kugeza nimugoroba ngo yongere uwundi munsi no hari ikindi kigomba gukurikira kuko iyi ntwaro barayizi ko badashobora kuyikoresha na busa kuko hose impande zose nye z'isi no mu gihugu imbere iyi ntwaro ntayo bagifite hari indi ntwaro ikurikira yo kureba ibibera mu gihugu kwitegereza ibiri kuba biri guterwa n'iki iki kintu hari abantu b'abatesi bakiri aho ngaho nyine ko bo hari n'ababifitiye amafaranga yabo bafite bizinesi zibaboshye abo ngabo ibyo ntiwabibabwira ariko kandi hakeneye noneho guca ya minyururu iminyururu igacibwa
ntibazakubeshye ngo wari umuntu ushobora kuva hanze ngo aze ngo akubohore umuntu aze nk'inturumbutsi ngo buhore uyu muntu no wa muntu iyo abantu babiri bari kurwana ukabona ko umwe ari kurenganya undi utabara wa wundi uri kurenganya wa wundi uri kuvuza induru wa wundi uvuga ati ndeka mureke kundenganya uwo muntu n'utabara ariko ntiwaza ngo ubone abantu baraho ngaho nurangiza ngo uvuge ngo ugiye kubakiza kandi muri abo bose ubona ko barasa barahagararanye bari kugendana bari gusangira ngo ugiye gukiza abantu ariko noneho iyo habayo kuvuza induru ni cyerekana ko umuntu akeneye ubutabazi akeneye ubufasha aba yagutabaje nkaba rero njye nashimira cyane abantu bari mu gihugu imbere ariko kandi mbabwira ngo ibyo watunga byose uri munsi y'uburetwa uri mu bukoloni budashira rwose nta cy'ubutunzi kuba ufite amafaranga ukaba ufite imitungo ariko umutima ukarara mu mutwe birutwa n'utabifite ndumva rero igikuru ntabwo ari uko tuzakomeza twitangaho ibitambo abadamu bitangaho ibitambo kandi abo bitangira Cyuma Hassan mwibuke neza uburyo yitangiye abanyarwanda ariko aka kanya biragaragara ko hariho ubunyantege nke abanyarwanda nibahaguruka ije ntabwo mvuga nk'abari mu gihugu narabibabwiye mwumve neza ko igihugu kimeze nako nta mwungeri gifite igihugu nta perezida urimo dora tubivuga buri munsi ariko abakiyoboye ubu nabo ntibazi aho bakerekeza bari mu majune bari mu bibazo niyo mpamvu imyanzuro idashira ibafatirwa buri munsi kubera ko nabo ntibazi uko ejo buzacya bimeze igihe rero ntikiturengane abanyarwanda bumve ko n'abantu nk'abandi biratangaje ko umuntu ari mu gihugu cy'atisanzura ariko umuntu uri mu mahanga akisanzura kurusha umuntu uri mu gihugu cye mwumve ko bibabaje nigeze mbabwira ko aba bantu n'amabandi na mbere y'uko amafaranga abura mu gihugu hari abantu benshi cyane bibazaga ati gute umuntu adashobora kohereza ibintu ngo uhereze mama wawe mubyara wawe umunyeshuri mwiganye umwohereze nka kado mu Rwanda ntibishoboka bakubwira ko bituzuye ubuziranenge kandi nta kihakorerwa abandi banyamahanga b'abanyafurika bohereza ibintu byo gufasha imiryango yabo iwabo buri munsi ariko umunyarwanda avuga ati ndabyoreza se ariya mabandi ntabitware mumbwira abantu bapima ubuziranenge bagapima n'ubuziranenge bw'ikintu gishya niba amafaranga atari gutembera uwaguha amafaranga y'igihugu yose akayagushyira mu mufuka ngo ntiyazagire undi muntu yakuraho yakumarira iki ntiwagira umukozi ko ntiwayamuha ntiwayahahisha kuko yaba akuvuyeho ngubwo ubwenge bwabo niba rero amafaranga yakumiriwe mu nzira izo arizo zose bikwereka ubuswa bw'abantu bayoboye igihugu ibi bintu rero ndagira ngo mbabwize ukuri k'abanyarwanda nibahaguruke umuntu ntiyakwicisha inzara ngo akwambure amafaranga akwambure uburenganzira bw'umwenegihugu ntakwemere ko wiga ntakwemere kujya mu myanya runaka ngo azayihereza bene wabo ibi bintu rero bihagarare ndagira ngo mbabwize ukuri ko iyi mbunda y'umunwa twarayikoresheje turasa no hirya yaho yagomba kugakurasa ariko ntabwo ari aho urugamba rurangiriye hari izindi ngamba abanyepolitiki bo hanze bagomba gukora nibyo mpora mvuga hari izindi ngamba hari iyindi mishinga igomba gukurikiraho tureke buri munsi ngo turi mu magambo n'uvuze ati ngiye ngomba gutora bwa buhiri ngakura akaheze mu menyo y'imbwa ati ntabyo murimo ati ibyo ngibyo ntoya ngo yangwe ibyo ngo byahitana abanyarwanda kandi abanyarwanda bapfa buri munsi murakoze rero ntabwo ngiye kubatindira ariko narimbere iki kiganiro mbabwira ko imbunda ya FPR yakoreshaga yarafashwe niyo mbunda nkuru ikindi nshimira Agnes kandi yumve ko abamushyikiriza ubutumwa bamubwira ati rwose mako ntabwo akiri muri babandi bakugaya babandi
wa wundi mako wigeze kukwifatira muganga ati wa wundi yarapfuye hari mako ushima ibyo abona mako ntago ari ntamunoza murakoze rero mugire ibihe byiza ari umukunzi wanyu mako bye kandi ubutumwa mu wungereze kuwo bwagenewe Dore ndakebuka ngo kirandebye naririmba ngo ndakumena amatwi maze nisiga ngo tito tubetse mvuga nk'abandi ngo ndisandi navuga buhoro ngo ndasuzugura turura nta munoza Namunoza, Nsize mu rusungu ngo kirase natambuka ibiguru byanjye ngo ndige nta munoza we nanyonyomba ngo ndi nk'umujura nta munoza nta munoza ukundiki ayi he ukundiki ayi he ukundiki ayi he abantu nanezerwe uke mu maso humuriza usekera abana tera inkunga uramutse abandi bana neza umuco mu bantu uzira ubusembwa nshima uwakoze ugayi wahemutse ari kubabarire uwarezwe neza yakoresherejwe ati inkoni zamba agira n'imigisha Teringungu reke kuryarya museke cyane Teringunga ureke kuryarya museke cyane Museke cyane kandi ushavuye usenye usigusha ubuha gira nk'abandi urajye mu ma urajye mu maso urajye mu maso Mazuhoruto zanaramba namunoza ukundiki namunoza ukundiki namunoza ukundiki ayihe namunoza ayihe ukundiki oho ukundiki wakoze ugayi wahemutse ari kubabarire uwarezwe neza yakosherejwe ati inkoni zamba ati inkoni zamba agira n'imigisha tera inkunga ureke kuryarya ngo useke cyane kandi ushavuye usenye usigusha uruhuha gira nk'abandi urake mu maso nk'abandi urake mu maso maze uhora utoshye uzanaramba namunoza ukundiki namunoza ukundiki namunoza ukundiki ayihe Thank you.